turakwitabye karamenya gasani kuko duhamaga hanga kuri buri munsi kugira ngo tuze tumusenge tumusingize tugushime ibyiza turimo gutugira buri munsi ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen. Amahoro bana b'Imana nimuhumure turi kumwe n'Imana Imana iraturinda birenze uko umushumba ari mu bushyo bwe ngamasomo kizungu byacu duteguriye adufasha kwegera Imana kuri wa gatanu w'icyumweru cya 2025 mu busanzwe tariki 26 nzeri 2022 ubwo duhimbaza mutagatifu Padre Pio. Isomo rya mbere mu gitabo cy'umubwiriza umutwe wa gatatu umurongo wa mbere kugeza kuwa 11. Ku isi buri kintu kigira umwanya wacyo n'igihe cyacyo. Hari igihe cyo kubyara n'igihe cyo gupfa, hari igihe cyo gutera urugemwe n'igihe cyo kurandura, hari igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza, hari igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka, hari igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka, hari igihe cyo kuganya n'igihe cyo kubyina, hari igihe cyo gutera amabuye n'igihe cyo kuyatora, hari igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana, hari igihe cyo gushakisha n'igihe cyo gutakaza, hari igihe cyo kubika n'igihe cyo kujugunya, hari igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda, hari igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga, hari igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga, hari igihe cy'intambara n'igihe cy'amahoro. Inyungu y'umuntu ukora yiyuha kuya ni iyihe? Nitegereje umurimo Imana yahaye bene muntu ngo bawusoze, nasanze ibyo yaremye byose biberanye n'igihe cyabyo. Yahaye abantu kumenya ibyahise n'ibizaza, ariko badashobora gusesengura ibikorwa by'Imana byose uko bingana. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 144. Nihasingizwe Uhoraho rutare rwanjye. Nihasingizwe Uhoraho rutare rwanjye, niwe mbaraga zanjye n'ubuhungiro bwanjye, ibirindiro byanjye n'umukiza wanjye, niwe ngabo inkingira ngihugikira iruhande rwe. Uhoraho, umuntu n'iki ngo abe yagushishikaza? Mwene muntu n'iki ngo ube wamwitaho? Umuntu ameze nk'umwuka uhumekwa rimwe n'iminsi ye ikamera nk'igicucu gihita. Nihasingizwe Uhoraho rutare rwanjye. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu yanditswe na Luka umutwe wa 9 umurongo wa 18 kugeza kwa 22. Umunsi umwe Yesu yasengeraga hiherereye ari kumwe n'abigishwa be, maze arababaza ati, rubanda bavuga ko ndinde? Barabasubiza bati, bamwe bavuga ko uri Yohani Batista, abandi ngo uri Eliya, naho abandi ngo uri umwe mu bahanuzi ba kera wazutse. Yongera kubabaza ati, mwebwe se muvuga ko ndinde? Petero amusubiza ati, uri Kristo w'Imana. Nyamara we abihanangiriza kutagira uwo babibwira. Yungamo avuga ko umwana w'umuntu agomba kuzababara cyane, agacibwa n'abakuru b'umuryango n'abatware bahereza bitambo n'abigisha amategeko, akicwa kandi akazazuka ku munsi wa gatatu. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bakristo, bakristo bavandimwe, nidukomere kuri Kristo. Kuri Kristo niho hakomeye koko. Umunsi umwe urugo rwakundaga gusenga cyane, buri gikorwa rukabanza rugasenga. Ngo noneho ibiryo byarahiye, umugabo wo muri urugo ataraza. Nuko hageze ari imbere y'ibiryo birumvikana, abaza umugore ati, ese mwasenze? Ngo byumvikane bari bagiye kurya. Nuko umugore aramubwira ati, yego rwose kwasenze. Ngaho rebe uko byakurikiyeho. Nuko umugabo aravuga ati, reka twongere. Nuko umugore aratangara by'amatsiko, aramubaza ati, none se ya mbere twasenze ntiyageze ku Mana? Ngaho tekereza ukuntu umugabo agiye kumusubiza muri aka kanya. Nuko umugabo aramusubiza ati, la priere n'est jamais trop. Reka twongere. Isengesho nta rimwe rizaba ryihishi, nta rimwe tuzarambika gusenga. Buri gisengesho rihora rikenewe. La priere n'est jamais trop. Bakristo, bakristo, bakristo bavandimwe, la priere n'est jamais trop. Udasenga arasenyuka, udasenga ashobora no gusandara. Car la priere n'est jamais trop. Amasomo kizi yo mu byacu duteguriye ubwo duhimbaza n'umunsi mukuru wa mutagatifu Padre Pio, tujye kuvuga ku isengesho la priere mu ngingo igira iti, ibyo Imana ikora cyangwa ibikozwe n'Imana biba bimeze bite, biba ari byiza. Turaza gusanga muri iyi ngingo ko ibyo Imana ikora nyine biba ari byiza, ariko kibiranga nuko nyine ubigeraho wavunitse, imvune, kwitanga. Ibyo rero nibyo biranga iby'Imana. Ibyo Imana ikora ni byiza. Isengesho rero rikagenda riduhishurira uko Imana itubona, ibyo tugomba gukora, uko tugomba kwizirika ku Mana, kugira ngo ibyo dukoze byose nyine biba ari iby'Imana. Naho ubundi kabaye kabaye, igihe cyose ibyacu tubikora tutishingikirije Imana. Mutagatifu Padre Pio turi guhimbaza none, reka abe ari we duheraho. Umuyoboke w'Imana waranzwe n'ubuzima bwa roho bwo gukurikira Kristo ndetse no kumukurikiza. Cyane cyane turamuzirikana uburyo yasangiye na Kristo imibabaro,
agahe ku musaraba gatwaza Yesu Kristo umusaraba. Ubuzima bwe cyane batubwira ko bwaranzwe n'isengesho ndetse n'umusaraba ubabare imvune agirira Kristo. Ubwo bubabare yahoranaga buri munsi le stigmate bukamwibutsa ko nyine afatanyije na Kristo ubabare ngiye igisengesho ryacu kumva ko twunze ubumwe na Kristo aho ngaho nyine n'umubabaro ubare budusukura ubare budukiza nginzira y'umukiro tugomba kunyuramo kugira ngo tugane Imana. Padre Pio rero akaba yari hanyuma ubuzima bwa roho cyane cyane urugamba kurwana intambara ya roho cyane cyane mu isengesho kuko n'amasomo munsi akomeza kurigarukaho. Padre Pio rero yabaye umugabo z'impuhwe z'Imana ubwo yakiraga abantu bose abayobora inzira y'ijuru by'umwihariko ngo atangi sakramento ry'imbabazi byatumaga abamugana nyine abayobora ku Mana abunga n'Imana ngo umusaseridoti wunga abantu n'Imana mu isakramento ry'imbabazi isakramento rya penitensiya. Ariko cyane cyane ngo turi kuvuga ku isengesho la prière ne jamais trop iby'Imana ikora cyane cyane iby'ikora inyuze mu isengesho. Reka cyane tugaruke ku ntero bavuga ko mutagatifu Padre Pio ubwe yivugiye ati ndi umufurere ukunda gusenga nemera ko isengesho ryo ntwaro dufite rikaba n'urufunguzo rukingura ijuru. Amen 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 amen. Isengesho n'urufunguzo rukingura ijuru. Iyo ngiye gusenga ngafungura nyine bituma shyikirana n'Imana ngo kwa gufungura buri munsi ngafungura ku ijambo ry'Imana hanyuma ngafungura ndetse ngafungurira abandi. Uko Padre Pio yabikoze yarangiza gufungura agafungura ndetse agafungurira n'abandi bityo akabihora abantu ingoma y'ijuru. Kubera iki? Isengesho bikozwe n'Imana, ibikozwe n'Imana bikora Imana. Muri make ngo ubuzima bwa mutagatifu Padre Pio ni isengesho ndetse n'ubuzima bwo kubanira abandi neza urukundo rwa mugenzi wacu. Amen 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 amen. Urakoze Padre Pio kandi ukomeze kudusabira kugira ngo natwe dukunde Imana mu isengesho ndetse no kubanira abandi neza mu rukundo rwa Kristo. Iyo yari ingingo ya mbere ubuzima bwa mutagatifu Padre Pio. Reka tujye ku ngingo ya kabiri muri isengesho ubwo tujye kuvuga ku masomo atagatifu atuganisha ku byo Imana ikora. Ubuzima bwa mutagatifu Padre Pio tuvuyeho buratuvana mu isengesho, isengesho ridufasha rikadutera imbaraga tugahekana Kristo nyine umusaraba. Iby'Imana ikora ibikozwe n'Imana ikibiranga cyane cyane n'imvune n'ukuvunika ariko bikaramba nayo bikozwe byo kwisi iby'abantu birihuta ariko bikaza kurangira nanone bya bindi byahutihuti nyine byari bihumye bikaza kurangira uko biri kwihuta nanone niko birushaho nyine kurindagira vuba na bwangu. Twumvise mu isomo rya mbere ry'umwitabo cy'umubwiriza batubwira nyine ibikorwa by'umuntu ibikorwa by'abantu bya bindi nyine bitaramba bya bindi bibera hano kwisi ibikorwa byantu bigenda bikurikirana bikagenda bisimburana ariko bikanarangira vuba kuko nyine iyo biri ahantu ndetse n'igihe dalo tai dal espace mu gihe ibikorwa by'Imana byo nta ntangiriro bigira nta niherezo bigira naho abantu twebwe tugira intangiriro tukagira niherezo. Niki gituma ibikorwa byacu bitaramba ariko byakagombye kudufasha kugira gute kuyoboka ingoma y'ijuru nyine tukarangamira Imana yihoraho kandi zahoraho kuko iby'Imana ikora nyine ari byiza iby'Imana biraramba. Ubwo twumvise umubwiriza agira ati Imana yahaye abantu kumenya ibyahise n'ibizaza ariko badashobora gusesengura ibikorwa by'Imana byose uko bingana. Amen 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 amen. Ibi gatwibutsa ko umuntu ni kiremwa imbere y'umuremyi Imana. Umuntu afite intangiriro akagira n'iherezo mu gihe Imana yo nta ntangiriro ijya nta niherezo igira ihoraho. Rero ikiruta ni ukurangamira Imana nkuko no mu byo Zaburi yabirimbye agira ati nihasingizwe Uhoraho rutare rwanjye. Amen amen. Ngo kwishingikiriza Imana nkajya numva imbere y'Imana nyine ndi ubusa. Igishingiro rya muntu waremeye gusingiza Imana ugomba gupfukama akaramya Imana umuremyi we nkazirikana nyine ko Imana ariyo ngomba kwikomezaho no gukomeraho nkayikurikiza nkayikunda nkayikunda nkayisenga nkayirangamira kuko nyine niyo umuremyi wacu niyingize. Aho kurangamira ibintu, aho kurangamira abantu, aho nkarangamira ubuntu bw'Imana, Imana umuremyi wa byose. Mukristo mukristo muvandimwe, igihe cyose uzuva iby'Imana bikurambiye, danger de mort, uhegere nyine wapfa, uzashyiraho utubazo nka dutanu, uvuga uti karabaye ndashize birarangiye. Kuko nyine ntaho urambirwa iby'Imana. Iyo urambiwe iby'Imana rero, birangira nyine uyobotse bya bindi byo kwa sekibi, bya bindi byihuta, ariko bikabyari bihumye. Aha, iby'Imana ikora birangwa n'iki? Iby'Imana ikora kandi biramba birangwa n'imvune umuruho. Ana by'ivanjiri ishaka gutwereka uyu munsi Yesu Kristo ugiye mu isengesho kabanza kwiherera mbere ya buri gikorwa
yarangiza akabere ku mushinga afite uri imbere umushinga wo gukiza abantu tagoroshye bisaba isengesho bisaba kongumwe n'Imana bisaba ko twakwegera Imana akaba ari Imana turangamira ibyo Imana ikora akenshi birangwa n'imvune umuruho umusaraba ubabare yewe ndetse n'urupfu kuko nyine ntiwabona Imana udapfuye nta kintu ushobora kugeraho kirambye utavunitse utababaye akabwa buhanuzi bwa bikira mayi kibeho ati nta ujya mu ijoro atababaye nta ujya mu ijoro adapfuye kandi umwana wa Maria natana n'umusaraba imibabaro amen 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 dutangazwe n'uburyo Yesu Kristo yari Imana ariko akabanza kiherera gasenga tebamo gutubwira mu ivanjiri uburyo Yesu mbere y'igikorwa yabazaga gusenga car la prière ne jamais trop nane mwisengesho rizahaza nane mwe tudazakenera mu gihe tukiri hano ku isi ibaze nawe Yesu umwana w'Imana arasenga ngaho ngiye wikiremwa muntu ngo nge ntago nsenga najya no gusenga isengesho rikambaba najya kwicara mu kiriziya bikamera nk'aho abenyabwo biri kumbaba ngaho kwihuta ngaho kurambirwa ngaho kubihirwa n'isengesho bakristo bavandimwe ibyo Imana ikora birangwa n'imvune gusenga kandi turabona Yesu nyuma y'igikorwa cy'isengesho akoze amurikira abigishwa be umushinga we akabanza akababaza ibibazo uko bamufata nibwo Petero twumvise asubiza ati uri Kristo w'Imana umwana w'Imana uwasizwe intumwa y'Imana hari ubwo nangeza mbaza buri munsi uko mwakira cyane cyane igihe ngeze mu kababaro igihe ngeze mu byago igihe ngeze mu bitotezo igihe hari inzara igihe hari mu makuba ese nshobora nange kwemeza ko Kristo akiri umwana w'Imana cyangwa hari aho ngenda mpindagurika uko bukeye n'uko bwije nk'abakirumira habiri nk'aba nk'agacurama kubera iki kudakomera kuri Kristo twumvise Yesu Kristo ahishura intumwa ze umushinga afite wo gucungura abantu anyuze hehe anyuze inzira y'umusaraba kubabara kuvunika ushavura uwabaribwe n'urupfu rwe ariko akazazuka ngubwo ubucungurwe bwacu nk'uko Yesu Kristo aducungura anyuze inzira y'umusaraba akamvuga igira iti imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho mu Kristo muvandimwe ibyo ukora niba bitari mu isengesho niba bitari mu Imana amaherezo bizasenyuka vuba na bwangu ikizakubwira iby'Imana nizamvune niyamibabaro nyine binyura ku musaraba kuko gakiza nyine Imana ashatse ko kazajya kanyura ku musaraba aho hagoye izo mvune ako gahinda Imana ikanyuza aho ngaho nyine kugira ngo idukize dutabare uzacunge uko ibintu birushaho kwihuta na niko birushaho guhutaza muri isi yacu turimo turabona yimakazwa rya siyanse ubumenyi bukataje cyane ariko ubumenyi bwibagirwa Imana anabyo umuhanga avuga gati science sans conscience n'est que ruine de l'âme ngo ubumenyi ubuhanga wagira ariko udafite umutima nama udafite ahurira n'Imana ibyo ngibyo ntacyo bimaze ubwo ni ubusa nabyo nyine umubwiriza avuga ati ubwo ni ubusa ibintu byose ni ubusa nyine ariko Imana yo Imana yihoraho rero ntidukashake science qui prime sur le social science qui supprime la sagesse ubwo rero ubumenyi ubwo buhanga uhashya Imana aho nta buhanga burimo kuko ubuhanga bw'Imana jambo w'Imana ni Yesu Kristo iyo rero ntange gukataza mu bumenyi ikora na buhanga ariko ngibagirwa Yesu byose ni ubusa byose bizasenyuka ikora na buhanga ngibagirwa Imana bizagenda gute ngaho akamaro k'isengesho la prière ne jamais trop n'igihe cyose ngasenga kugira ngo mpure n'Imana kenshi kugira ngo mpure n'unzu umwe n'Imana bityo Imana bari yimbwiriza ibyo gukora ibyo Imana ikora Imana ari yimbwiriza icyo nkora Imana yimbwiriza uko mbaho ibyo Imana ikora ese nge wisengesho rimpuza n'Imana ese iyo ndi mu isengesho numva ndyohewe koko iyo ndi gusenga numva ndi gushyikirana n'Imana koko mubyeyi wowe uri gusenga utabeshye banze wihe umwitozo wumva koko uri guhura n'Imana ukumva ari ibyishimo koko aha isengesho niba ritaguhuza n'Imana karabaye kandi nta wihuta nk'uwayobye nyine wasanga nawe wararambitse isengesho ukarambirwa ukarambika umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika urugo rw'abakristo basengaga cyane kandi bakize cyane ibyo kuri iyi si ndetse birumvika n'ubwo bukire nyine ku Mana kuko nyine barasengaga ntibasibe misa amasengesho ariko urugo rukarwa rufite ikibazo gikomeye cyane cy'uko nta kana bagiraga nta mwana bari barabyaye ariko badahamo gutakambira Imana yewe mu isengesho bari bafitanye n'isezerano n'Imana ko izabaha umwana iryo sezerano bararikomeza ko Imana izabaha umwana nuko nyine batari bazi igihe barakomeza barasenga ariko bajya gusenga bakabona n'ubundi umwaka ugashira ibiri gashira itanu itandatu bageje nko ku myaka 20 nta mwana bafite batangira kurambirwa ndetse no kurambika yewe ubibwira ko Imana nyine yabibagiwe wasanga ari nyina mubande rya sezerano bagiranye n'Imana atari ryo baratangira bararambirwa bararambika iby'isengesho ntibaba byikoza nuko igihe kimwe kiragera
baza kunyarukira ku muganga umudogutari muri medicine ya medicine avance yaje bwa buvuzi bukaze cyane ya siyansi zikomeye cyane zisigaze iki muri bazo byinshi nuko nuko abere ku buryo bazabyara umwana akanyura mu byuma umwana akavukira mu byuma akarererwa mu byuma agakurira mu byuma wundi barangiza bakamubahereza ariko ibyo bigasa amafaranga menshi nuko urugo umugabo n'umugore bati ema ko amafaranga satari yo tubuze ushake duca ushaka yose ariko duha umwana nuko rero gihe kiragera bamaze kubyemera nyine no gusinya amasezerano ko bagiye kubafasha kubona umwana unyuze mu byuma nange kuvuga ukozwe mu byuma ngizo nyine za provete nuko rero wamushingura atangira muri ya technology nyine wa mwana aravuka avukira mu byuma wa mwana arakura akurira mu byuma wa mwana amaze gukura bamuhereza ababyeyi nuko rero nabo bakomeza baramurera aha urumva umwana urumva umwana wabyariwe mu byuma akavukira mu byuma agakurira mu byuma nubundi byakurikiye yuko bakomeza kumurerera mu byuma bamugaburira bakamugaburira mu byuma yarya nyina akarira mu byuma ibintu byose akoze agakorera mu byuma hehe no konga amashereka nyine y'umubyeyi kuko nyina yariraga mu byuma kuri iyi foto uyu mwana aziga gute aziga mu byuma nanone aha birumvikana ubumenyi yarabumenye mbere arabufite kuko nyine yakuriye mu byuma yavukiye mu byuma ibaze nawe niba umwana najya gusenga arasenga nanone mu byuma ko siporo ye ibyo yishyigikirije ari ibyuma nubwo gusa ari umuntu ariko n'ibyuma bimugize n'ibyuma byamureze nuko rero igihe kiragera rwa rugo ko kurumaze kwakira wa mwana no kukomeza bagenda bamurira muri bya byuma wagiye se ngo igihe kinini cyaje kugera uko yakuraga umwana n'amafaranga nayo ari kugenda akendera kuko nyine muri umva ko ibyo byuma ataramaze abikoresha n'amafaranga n'ubundi buri munsi amafaranga akoreshwa muri bya byuma kugira ngo bikoreshe wa mwana nawe gutyo igihe kiza kugera rwa rugo rurakena neza ibi bya burembe sinifuza kubabwira amaherezo y'uyu mwana ariko namwe mwayumva umwana warereye mu byuma none ubushobozi bw'ibyo byuma bukaburi kuba bukeya ibaza naho ko biza kugenda igisubizo naho uze gukiha gusa icyo nashaka gutindaho n'uburyo uyu mwana ashobora kuzasenga ari mu byuma ese ababyeyi be bo bazabasha kongera gusenga mu gihe aribo siporo bafasha ibi byuma bigomba kurinda uyu mwana Bakristo bavandimwe iby'Imana ikora ni ibikorwa by'Imana nyine naho twavuga iby'abantu dukora bikozwe nyine mu byuma ibikozwe n'ibyuma ababyeyi ibyuma bikora abantu koko mwarabibonye ababyeyi aha ana byo mubwiriza yasorejeho uyu munsi Imana yaduhaye ibintu byose iduha ubuhanga iduha ubukorikori n'ibindi byose ariko gukora umuntu attention ni iby'Imana Imana niyo gusikora akamvuga igira iti Imana irarema abantu bakaremarema twegwe icyacu ni ukurera ariko kurema ntago ari ibyacu nguko rero dushobora kwizera ibyuma tukizera ikoranabuhanga ariko amaherezo bikazaduta amaza kuko nyine ibyo n'ibikorwa by'abantu ibyo n'ibikorwa by'iyisi bidashingiye ku mana bidashingiye ku isengesho iby'Imana ikora abakristo bavandimwe babyeyi bagore nkuri ifoto y'umubyeyi umugore uvuga ati ntwazinda amezi 9 genda ntwarire inda amezi 9 ubundi nzaguhemba nzaguhura ubuhoro rw'amafaranga ikeza nawe ubikira Maria akiza gutwaza inda akaheza nk'undi mukobwa w'umuyehuda ati ntwarire bari guhita mutera amabuye ubwo umushinga w'Imana akabara ubutobye aha ngo kuko iby'Imana tugomba gutegereza iby'Imana icyangi iby'Imana ni iki n'umusaraba niba ndi mu rugo nkabura n'urubyaro kandi byaba ese ndushaheze kubimenya kuki se nshaka kwihuta kuki nshaka guforusa kuki nshaka gushyiraho imbaraga zanjye iby'Imana birango no gutegereza la patience la perseverance aussi kwihangana ugategereza isezerano ry'Imana nyine erega kuba utabyara kuba nta rubyaro ufite wageze ngo urushaheze kubimenya hari no guhekana Kristo umusaraba icyo kintu tujya dutegereza mutagufadire pyo turi kuzirikana umunyabikomere umunyamibabaro natwe mu rugo rwacu aho kugira ngo nderere mu byuma aho kugira ngo mbyarire mu byuma aho kugira ngo mbyarane n'ibyuma pirankoro babyeyi kubyarana n'ibyuma kuryamana n'ibyuma babyeyi mbega siyanse ziraha mbega tekinoloji aha nyamara nirinze kuvuga ko ubwo rupfayongo reka tuvuge ko ari ubuhanga bukeya nyamara iby'Imana ikibiranga ni imvune n'imiruho n'imibabaro nkuri ifoto y'umubyeyi utari konsa umwana we ari ibyuma biri konsa umwana umwana yajya konka akonkaisha ibyuma umubyeyi utonsa umubyeyi udakora ku mwana we byose bigakorwa n'ibyuma iby'abantu bakora iby'ibyuma bikora
iby'Imana ikora. Anabyo mutagatifu Yohani Maria Vianney yavugaga ati ari kuvuga gaciro cy'igitambo cya misa, nuko aravuga ati ibikorwa byose bikorwa hano ku isi nta na kimwe gisumba igitambo cya misa, kuko ibyo bikorwa byose bya hano ku isi ibyo nyine bikozwe mu byuma ni ibikorwa by'abantu, mu gihe igitambo cya misa cyo ari igikorwa cy'Imana. Amen, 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 amen. Babyeyi, nguko uko ubuhanga bugiye kugenda budushuka, ubuhanga bwa hano ku isi, tukibagirwa Imana, tukibagirwa isengesho, tukibagirwa ubuzima bwa roho, tugahatana mu ikoranabuhanga rikaze cyane, ariko tukibagirwa ko ubuhanga ari ijambo w'Imana Yesu Kristo niyo tugomba kurangamira. Bityo akanaduha n'ubwo bwenge yazaga twongorera uburyo tugiye mu butumwa, yazaga twongorera ibyo tugiye gukora. Excusez-moi du terme, hari ibintu byagiye byaduka ubu ngubu bakabyitira Abashinwa, ngo kubera ko bidakomeye. Ikintu cyose ngo kidakomeye ngo ni Abashinwa, ikintu cyose kidakomeye ngo ni Igishinwa, ikintu cyose kidakomeye ni Ibishinwa. Aha, iby'ibyuma bikora nyine. Mujye uzacunge ibiryo benshi dusigaye turya, byose by'ibikorano. Inkoko y'umunsi umwe, inkoko y'amasaha, inkoko y'inkorano, amatungo y'amakorano, ibiribwa by'ibikorano, n'abantu b'abakorano, ibyo byose nibitwica, nibituma dutaramba ngo turambe ku Mana. Dusanze tuzi ko umuhamagaro nyine ari umuhamagaro w'Imana. Imana ikampamagara gushinga urugo, Imana ikampamagara ubuzima bw'ihaye Imana. Ariko se mwagize ngo nidukomeza gutya twigira gutya, ikoranabuhanga turyimakaza, wagize ngo kera ntuzasanga umuhamagaro warabaye Ishinwa, umukorano ukozwe mu byuma, wari kubona ukuntu umupapa ukozweho mu byuma. Ni hahandi muzabana n'umuntu ari igifura, ari umunyamwaga, akura intonganya, amatiko amakimbirane, uwo ngo nyine akozwe mu byuma. Akavuye mu rugo naho ujye ukoma agati muti wasanga nanjye nkozwe mu byuma, kuko nyine ukozwe n'Imana, niba ko kuri kumwe n'Imana. Ndakubwiza ukuri, iryo sengesho ryawe rizahindura huba, riguhindure, nawe umubana babe neza. Naho ubundi kizakubwira ko ukozwe mu byuma nawe, niyo mvururu, niyo mirwano, naho ngaho nyine ugahabe amacakubi n'umwiryane, wajya mu bihaye Imana ugahabe umwiryane. Kera kabaye hazamwe abakozwe mu byuma, kuri foto y'uwihaye Imana ukozwe mu byuma. Nuwo nyine udasenga, nuwo utakikoze iby'Imana nyine, n'uwimakaza ubuhanga bw'isi, ntiyongere kubonera igihe Imana, ibyo ari ugushaka inyungu za hano ku isi zihuse, nyamara hutihuti byari bihumye. Ngubwo ubuzima bwibagirwa Imana, ubuzima nyine bwo gukorano, inyamaswa z'inkorano, amatungo y'amakorano, ibintu by'ibikorano, abantu b'abakorano, abihaye Imana b'abakorano, abashinze urugo b'abakorano, abo bose ikizaba kubwira nabibagiwe Imana, nabibagiwe ubuzima bwa roho, nabatagisenga. None ubuzima bwabo bwatonze umugese, none aho hatonze umugese, chapelle zatonze umugese, ingoro y'Imana, insengero, aho se ntibagihakandagira, abo ngabo nyine bakozwe mu byuma nabo. La priere ne jamais trop. Rero mu Kristo muvandimwe, nawe ntukarambike, ntukarambirwe ngo urambike, kuko by'Imana birya uwarambije, uwarambiwe yatashye. Nguko no mu rugo, nubwo twahura n'ibibazo, agahinda, ibitotezo, tukabura urubyaro, ndetse n'ibindi bitabura mu muhamagaro wose, bibi cyangwa ibibazo, njye nishingikiriza Imana, kuko nyine Imana yampamagaye. Nta n'intora, nta n'izi uko nzamera, uko nzamera n'indi ubizi ni Yesu Kristo n'Imana. Nguko rero kudacika intege, nkakira imibabaro, umuruho, ibibazo, nk'abatagatifu benshi tujya twisunga, cyane cyane ubwo twisunga mutagatifu Padre Pio, nanjye nkakira umusaraba, imvune, ngemera kumena amaraso. Kubera iki? Kubera Yesu Kristo nkurikiye kandi ngomba gukurikiza buri munsi. Car la priere ne jamais trop, kandi mu isengesho rizaba ryinshi. Nongeye kubararikira ikiganiro cyatambutse ngaha ku wa mbere, ahangaha kuri buri munsi, kuki nshengerera ariko sinumva ijwi rya Yesu, ndetse n'ikindi nacyo cyatambutse ku ya mbere Mata 2:22, uko nashengera Yesu mu Karisiya. Ibyo byose birahangaha kuri buri munsi. Ndagusaba rero uzajye kubishaka, ndagusaba rero mu Kristo muvandimwe, mu gutera imbere mu Bukristo, ujye uharanira ko washakisha iby'Imana, ushakisha gusaba roho y'isi, ushakisha n'iby'Imana, umenye no gushengerera, umenye no kurangamira Yesu Kristo, kugira ngo Yesu Kristo abe atubwire icyo dukora, atubwirize inzira tugomba kunyuramo, dusenge cyane igihe gishoboka, dushengerere Yesu, tubonere Yesu akanya ko kumwumva, kumutega amatwi, kugira ngo dukomeze dukomere ku isezerano ryacu, twoye kurambirwa ndetse no kurambika. Car la priere ne jamais trop, Padre Pio mutagatifu udusabire. Mese Imana ibahe umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Adi musumba wa Yesu Kristo, Diyosezi ya Cyangugu.